Nongeye kubasuhuza nanone abadukurikira kuri wa murongo wacu wa Profesa Muhigi. Turacyari muri bwa Bugesera bw'ubudasa. Noneho rero tugeze ku kabanza gatoya ariko keza kandi ka makeya. Akabanza kari hagati y'andi mazu, kuko haratuwe. Ni inzu y'abaturanyi, nayo nigeze kuyiberekaho. Uyu ni umuhanda umanuka hariya uva mu isantere ya Kamugenzi igera hano kuri iki kibanza. Ikibanza rero ni gitoya, guturuka kuri uyu muyenzi ukamanuka ukagera hepfo hariya hafite metero 10, ukongera ugatambika muri uyu muhanda hano kugera aha hafite naho metero 10. Hariya hatambikaho hafite, hariya hamanukaho hafite 12. Ni ukuvuga ngo ni akabanza gafite metero 12 ku 10. Aha urahabona ko hari hano harimo amasaka n'insina, amasaka n'insina hafite metero 10 kuri 12. Nta kabanza gatoya rero, ariko none ku mafaranga make cyane, 900,000, 900,000 byonyine ugahita wigurira akabanza. Iriya nzu hirya nayo iri ku isoko, ushobora kubigura bimwe byose ugahita wagura, cyangwa se akabanza nako kakagura uko kangana nako kajyamo inzu. Murakoze rero abadukurikira, yari wa muhungu wanyu Engineer Gitege Profesa Muhigi. Iyi ni Profesa Muhigi nk'ibisanzwe. Ciao ciao.